Ibyahishuriwe Yohana. Ibyahishuwe. Igice cya mbere. Interuro. Ibyahishuwe na Yesu Kristo, ibyo Imana yamuhereye kugira ngo yereke imbata z'ibikwiriye kuzabaho vuba, agatuma marayika we n'akabimenyesha imbata ye Yohana. Uhamya ibyo yabonye byose, ari ijambo ry'Imana no guhamya kwa Yesu Kristo. Hahirwa usoma amagambo y'ubuhanuzi, hahirwa n'abayumva bakitondera ibyanditswe muri bwo, kuko igihe kiri bugufi. Ubutumwa bw'amatorero 7 yo muri Aziya. Njyewe Yohana ndabandikiye mwebwe mu matorero 7 yo muri Aziya. Ubuntu bube muri mwe n'amahoro biva ku Mana iriho kandi yahozeho kandi izahoraho, biva no ku myuka 7 iri imbere y'intebe yayo, no kuri Yesu Kristo ari we mugabo wo guhamya ukiranuka n'imfura yo kuzuka, utwara abami bo mu isi, udukunda kandi watwejeshejeho ibyaha byacu amaraso ye, akaduhindura abami n'abatambyi b'Imana yariyo na se, icyubahiro n'ubutware bw'ibyiteka ryose. Amen. Dore arazana n'ibicu kandi amaso yose azamureba, ndetse n'abamucumise nabo bazamureba, kandi amoko yose yo mu isi azamuborogera. Nanone Amen. Ndi Alufa na Omega, itangiriro n'iherezo, niko Umwami Imana ivuga, iriho kandi yahozeho kandi izahoraho, ari ishobora byose. Yesu abonekera Yohana ari i Patimo. Njyewe Yohana, mwene so musangiye amakuba n'ubwami no kwihangana biri muri Yesu, nari ku kirwa cy'i Patimo bamora ijambo ry'Imana no guhamya kwa Yesu. Ku munsi w'Umwami wacu nari ndi mu mwuka, inyuma yanjye numva ijwi rirenga nk'iry'imanda rivuga riti, icyo ubona ucyandike mu gitabo, ucyoherereza amatorero 7 ari muri Efeso n'i Simuruna n'i Perugamo n'i Tuwatira n'i Sarudi n'i Filadelifiya n'i Lawodikiya. Nuko mpindukizwa no kureba ijwi ryavuganaga nanjye, mpindukiye mbona ibitereko by'amatabaza 7 by'izahabu, kandi hagati y'ibyo bitereko by'amatabaza mbona usa n'umwana w'umuntu, yambaye igishura kandi yambaye umushumi w'izahabu mu gituza. Umutwe we n'umusatsi we byeraga nk'ubwoya bw'intama bwera cyangwa nka shelegi, n'amaso ye yasaga n'ibirimi by'umuriro. Ibirenge bye bisa n'umuringa w'umuteke utunganijwe n'umuriro wo mu ruganda, n'ijwi rye ryari rimeze nk'iry'amazi menshi asuma. Mu kuboko kwe kw'iburyo yari afite inyenyeri 7, mu kanwa ke havamo inkota ityaye ifite ubugi impande zombi, mu maso yari ameze nk'izuba iyo rityaye. Mubonye ntyo mwikubita imbere nk'upfuye, anshyiraho ukuboko kw'iburyo arambwira ati, witinya, ndi uwa mbere kandi ndi uw'imperuka, kandi ndi uhoraho. Icyakora nari narapfuye, ariko none dore mporaho iteka ryose, kandi mfite imfunguzo z'urupfu n'iz'ikuzimu. Nuko wandika ibyo ubonye n'ibiriho, n'ibiri bukurikireho hanyuma, n'ubwiru bw'inyenyeri 7 izo umbonanye mu kuboko kwanjye kw'iburyo, n'iby'ibitereko by'amatabaza 7 by'izahabu. Dore izo nyenyeri 7 nizo bamarayika b'ayo matorero 7, naho ibitereko by'amatabaza 7 n'iby'amatorero 7. Igice cya kabiri. Urwandiko rwandikiwe Abefeso. Wandikire marayika w'itorero ryo muri Efeso uti, ufashe inyenyeri 7 mu kuboko kw'iburyo, akagendera hagati y'ibitereko by'amatabaza 7 by'izahabu, aravuga aya magambo ati, nzi imirimo yawe n'umuhati wawe no kwihangana kwawe, kandi nzi yuko utabasha kwihanganira abanyangeso mbi, nuko wagenzuye abita intumwa kandi atarizo, ukabona ko ari abanyabinyoma. Uzi kwihangana kandi warenganirijwe izina ryanjye ntiwahacogora. Ariko rero mfite icyo nkugaya, nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere. Nukwibuka wavuye ukagwa wihane, kora imirimo nk'iya mbere, kuko nutabikora nzaza aho uri, muri igitereko cy'itabaza cyawe hacyo nutihana. Ariko rero ufite icyo ngushimira, nuko wanga imirimo y'Abanikorayiti, iyo nanjye nanga. Ufite ugutwi niyumva iby'umwuka abwira amatorero, unesha nzamuha kurya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo kiri muri paradiso y'Imana. Urwandiko rwandikiwe ab'i Simuruna. Wandikire marayika w'itorero ry'i Simuruna uti, uwa mbere ari nawe w'imperuka, wari warapfuye none akaba ari muzima, aravuga aya magambo ati, nzi amakuba yawe n'ubukene bwawe, ariko rero uri umutunzi, nuko utukwa n'abiyita Abayuda nyamara atari bo, ahubwo ari ab'isinagogi ya Satani. Ntutinye ibyo ugiye kuzababazwa, dore Satani agiye gushyirira bamwe muri mwe mu nzu y'imbohe kugira ngo mugeragezwe, kandi muzamara iminsi 10 mubabazwa. Ariko ujye ukiranuka uzageze ku gupfa, nanjye nzaguha ikamba ry'ubugingo. Ufite ugutwi niyumva iby'umwuka abwira amatorero, unesha ntacyo azatwarwa n'urupfu rwa kabiri. Urwandiko rwandikiwe ab'i Perugamo. Wandikire marayika w'itorero ry'i Perugamo uti, ufite inkota ityaye ifite ubugi impande zombi, aravuga aya magambo ati, nzi aho ubakwa ariho intebe y'ubwami bwa Satani iri, nyamara ugakomeza izina ryanjye ntiwihakane kunyizera. Ndetse no mu minsi ya Antipa, umugabo wakiranukiraga kumpamya, wiciwe iwanyu aho Satani aba. Ariko rero mfite bike nkugaya, kuko iwanyu ufite abakomeza inyigisho za Baramu, wigishije Baraki gushyira igisitaza imbere y'Abisirayeli kugira ngo barye inonurano kandi basambane. Nawe niko umeze, ufite abakomeza inyigisho z'Abanikorayiti nk'abo. Nuko wihane, kuko nutihana nzaza aho uri vuba, ndwanya mumbati kuri inkota yo mu kanwa kanjye. Ufite ugutwi niyumva iby'umwuka abwira amatorero, unesha nzamuha kuri impano yahishwe, muhe n'ibuye ryera ryanditsweho izina rishya ritazwi n'umuntu wese keretse urihabwa. Urwandiko rwandikiwe ab'i Tuwatira. Wandikire marayika w'itorero ry'i Tuwatira uti, umwana w'Imana ufite amaso asa n'ibirimi by'umuriro n'ibirenge bye bigasa n'umuringa w'umuteke, aravuga aya magambo ati, nzi imirimo yawe n'urukundo rwawe no kwizera kwawe, no kugabura kwawe no kwihangana kwawe, n'uburyo imirimo yawe yanyuma iruta iya mbere kuba myinshi. Nyamara mfite icyo nkugaya,
kuko undi urya mugore Yezebeli wiyita umuhanuzikazi akigisha imbata zanjye akaziyobya kugira ngo zisambane kandi zirye inonorano. Icyakora namuhaye uburyo bwo kwihana, ariko ntiyashaka kwihana ubusambanyi bwe. Dore nzamugusha ku buriri, mutezana amakuba menshi n'abasambane be nibatihana imirimo yabo mibi. Kandi n'abana be nzabicisha urupfu. Amatorero yose amenye yuko ari njye urondora ubwenge n'imitima, kandi ko nzitura umuntu wese wo muri mwe ibikwiriye ibyo yakoze. Ariko mwebwe mwese abasigaye bituhatira badakurikiza izo nyigisho kandi batazi ibyo abandi bitubwira aribwo bwiru bwa Satani, ndababwira nti nta wundi mutwaro mbikoreza keretse uyu, ko mukomeza ibyo mufite mukageza aho nzazira. Unesha akitondera imirimo yanjye akageza ku mperuka, nzamuha ubutware bwo gutwara amahanga yose. Azaragiza inkoni y'icyuma nk'ahari inzabya z'ibumba, ayiyamenagurize rimwe nk'uko nanjye nabihawe na Data. Kandi nzamuha inyenyeri yo mu ruturuturu. Ufite ugutwi niyumve icyo umwuka abwira amatorero. Igice cya 3. Urwandiko rwandikiwe ab'i Sarudi. Wandikire marayika w'itorero ry'i Sarudi uti: ufite imyuka 7 y'Imana n'inyenyeri 7 aravuga aya magambo ati: nzi imirimo yawe nuko ufite izina ry'ukuriho, nyamara ukaba uri intumbi. Jya uba maso ukomeze ibisigaye bigiye gupfa, kuko nabonye ko ari nta mirimo wakoze itunganye rwose imbere y'Imana yanjye. Nukwibuka ibyo wakiriye n'ibyo wumvise, ubyitondere kandi wihane. Ariko rero nutaba maso nzaza nk'umujura, nawe ntuzamenye igihe nzagutungurira. Icyakora ufite amazina make y'ab'i Sarudi batanduje imyenda yabo, nibo bazagendana nanjye bambaye imyenda yera kuko babikwiriye. Unesha niwe uzambikwa imyenda yera, kandi sinzahanagura izina rye na hato mu gitabo cy'ubugingo, ahubwo nzaturira izina rye imbere ya Data n'imbere y'abamarayika be. Ufite ugutwi niyumve ibyo umwuka abwira amatorero. Urwandiko rwandikiwe ab'i Filadelifiya. Wandikire marayika w'itorero ry'i Filadelifiya uti: uwera kandi w'ukuri ufite urufunguzo rwa Dawidi, ukingura ntihagire ukinga, kandi ukinga ntihagire ukingura, aravuga aya magambo ati: nzi imirimo yawe, dore nshyize imbere yawe urugi rukinguye kandi ntawe ubasha kurukinga, kuko ufite imbaraga nke nyamara ukitondera ijambo ryanjye ntiwihakane izina ryanjye. Dore nguhaye bamwe mu isinagogi ya Satani biyita Abayuda nyamara atari bo, ahubwo ari abanyabinyoma. Dore nzabahata kuza bikubita imbere y'ibirenge byawe bamenye yuko nagukunze. Kuko witondeye ijambo ryo kwihangana kwanjye, nanjye nzakurinda igihe cyo kugerageza kigiye kuza mu bihugu byose kugerageza abari mu isi. Ndaza vuba, komeza ibyo ufite hatagira ugutwara ikamba ryawe. Unesha nzamugira inkingi yo mu rusengero rw'Imana yanjye, kandi ntazasohoka ukundi. Nanjye nzamwandikaho izina ry'Imana yanjye n'iry'ururembo rw'Imana yanjye ari rwo Yerusalemu nshya, izamanuka iva mu ijuru iturutse ku Mana yanjye, kandi nzamwandikaho izina ryanjye rishya. Ufite ugutwi niyumve ibyo umwuka abwira amatorero. Urwandiko rwandikiwe ab'i Lawodikiya. Wandikire marayika w'itorero ry'i Lawodikiya uti: uwita Amena, umugabo wo guhamya kandi ukiranuka w'ukuri, inkomoko y'Imana yaremye aravuga aya magambo ati: nzi imirimo yawe yuko udakonje kandi ntubire. Iyo wari ukonje cyangwa wari ubizi. Nuko rero kuko uri akazi yazo udakonje ntubire, ngiye kukuruka. Kuko uvuga uti: ndi umukire ndatunze kandi ndatunganiwe ntacyo nkennye. Utazi yuko uri umutindo wo kubarirwa kandi uri umukire n'impumyi ndetse wambaye ubusa. Dore ndakugira inama, ungureho izawe yatunganirijwe mu ruganda ubone uko uba umutunzi. Kandi ungureho imyenda yera kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara, kandi ungureho umuti wo gusiga ku maso yawe kugira ngo uhumuke. Abo nkunda bose ndabacyaha nkabahana ibihano. Nuko rero gira umwete wihane. Dore mpagaze ku rugi ndakomanga. Umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi, nzinjira iwe dusangire. Unesha nzamuha kwicarana nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami, nk'uko nanjye naneshe nkicarana na Data ku ntebe ye. Ufite ugutwi niyumve ibyo umwuka abwira amatorero. Igice cya 4. Yohana yerekwa intebe y'ubwami. Hanyuma y'ibyo ngiye kubona mbona mu ijuru urugi rurikinguye, kandi numva rya jwi nabanje kumva rivugana nanjye rimeze nk'iry'imanda rimbwira riti: zamukuze hano mwereke ibikwiriye kuzabaho hanyuma y'ibyo. Muri ako kanya mba mu mwuka, nuko mbona intebe y'ubwami iteretswe mu ijuru, mbona n'uyicayeho. Wari wicayeho yasaga n'ibuye ryitwa yasipi n'iryitwa sarudiyo, kandi umukororo umujyi wari ugose iyo ntebe usa na simaragido. Iyo ntebe yari igoswe n'izindi ntebe 24. Kuri izo ntebe mbona abakuru 24 bicayeho bambaye imyenda yera, no ku mitwe bari bambaye amakamba y'izahabu. Kuri ya ntebe y'ubwami haturukaga imirabyo n'amajwi no guhinda kw'inkuba, kandi amatabaza 7 yakomorero yamurikiraga imbere y'iyo ntebe. Ayo matabaza niyo myuka 7 y'Imana. Imbere y'iyo ntebe hari igisa n'inyanja y'ibirahuri isa n'isarabwayi, kandi hagati y'iyo ntebe no kwizenguruka hari ibizima 4 byuzuye amaso imbere n'inyuma. Ikizima cya mbere cyasaga n'intare, icya kabiri gisa n'ikimasa, icya gatatu cyari gifite mu maso hasa naho umuntu, naho icya kane cyasaga n'ikizu kiguruka. Ibyo bizima uko ari 4 byari bifite amababa 6, byuzuye amaso impande zose no mu nda. Ntibiruka ku manywa na nijoro, ahubwo bihora bivuga biti: uwera, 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 niwe Mwami Imana ishobora byose, niyo yahozeho kandi iriho kandi izahoraho. Iyo ibyo bizima bihaye yicara kuri ya ntebe ihoraho iteka ryose icyubahiro no guhimbazwa n'ishimwe, ba bakuru 24 bikubita imbere yicara kuri iyo ntebe, bakaramya ihoraho iteka ryose, bakajugunya amakamba yabo imbere y'iyo ntebe bavuga bati: Mwami wacu, Mana yacu, ukwiriye guhabwa icyubahiro no guhimbazwa n'ubutware koko, kuko ari wowe waremye byose, igituma biriho kandi cyatumye biremwa n'uko wabishatse.
Igice cya gatanu. Umwana w'intama n'igitabo cyafatanishijwe ibimenyetso 7. Mbona niyicaye kuri ya ntebe igitabo mu kuboko kw'iburyo cyanditswe imbere n'inyuma, kandi gifatanishijwe ibimenyetso 7 by'ubushishi. Mbona marayika ukomeye abaririza n'ijwi rirenga ati, ninde ukwiriye kubumbura kiriya gitabo no kumena ibimenyetso bigifatanije? Ntihagira uwo mu ijuru cyangwa uwo mu isi cyangwa ikuzimu ubasha kubumbura icyo gitabo cyangwa kukireba. Nuko ndizwa cyane nuko hatabonetse ukwiriye kubumbura icyo gitabo habe no kukireba. Umwe muri ba bakuru arambwira ati, wirira dore intare mu muryango wa Yuda n'igishyitsi cya Dawidi aranesheje, ngo abumbure igitabo amene ibimenyetso 7 bigifatanije. Nuko mbona hagati ya ntebe na bya bizima bene no hagati y'aba bakuru umwana w'intama uhagaze usa n'uwatambwe, afite amahembe 7 n'amaso 7 ariyo myuka 7 y'Imana itumwa kujya mu isi yose. Araza kura cya gitabo mu kuboko kw'iburyo kwiyicaye kuri ya ntebe. Amaze kwenda icyo gitabo, bya bizima bene n'abakuru 24 bikubita imbere y'umwana w'intama, bafite inanga n'inzabya z'izahabu zuzuye imibavu, ariyo masengesho y'abera. Nuko baririmba indirimbo nshya bati, ni wowe ukwiriye kwenda igitabo no kumena ibimenyetso bigifatanije, kuko watanga ugacungurira Imana mu miryango yose no mu ndimi zose no mu moko yose no mu mahanga yose wacunguje amaraso yawe, ukabahindurira Imana yacu kuba abami n'abatambyi kandi bazima mu isi. Ndareba numva ijwi ry'abamarayika benshi bagose ya ntebe na bya bizima na ba bakuru, umubare wabo ari inzovu incuro inzovu n'uduhumbi n'agahumbagiza, bavuga ijwi rirenga bati, umwana w'intama watambwe ni ukwiye guhabwa ubutware n'ubutunzi n'ubwenge n'imbaraga no guhimbazwa n'icyubahiro n'ishimwe. Nuko numva ibyaremwe byose byo mu ijuru no mu isi n'ikuzimu no mu nyanja n'ibibirimo byose bivuga biti, ishimwe no guhimbazwa n'icyubahiro n'ubutware bibyicaye ku ntebe n'iby'umwana w'intama iteka ryose. Nuko bya bizima bine birikiriza biti, amen. Ba bakuru bikubita hasi baramyihoraho iteka ryose. Igice cya gatandatu. Ibimenyetso bya mbere 6 bimenwa. Nuko mbona umwana w'intama amena kimwe muri ibyo bimenyetso 7 bifatanije cya gitabo. Numva kimwe muri bya bizima bine kivuga ijwi nk'iry'inkuba kiti, ngwino. Ngiye kubona mbona ifarashi y'umweru, kandi uyicayeho yari afite umuheta ahabwa ikamba, nuko agenda anesha kandi ngo ahora anesha. Umwana w'intama amenye ikimenyetso cya kabiri, numva ikizima cya kabiri kivuga kiti, ngwino. Nuko haza indi farashi itukura cyane, uyicayeho ahabwa gukura amahoro mu isi ngo bicane, kandi ahabwa inkota ndende. Umwana w'intama amenye ikimenyetso cya gatatu, numva ikizima cya gatatu kivuga kiti, ngwino. Nuko ngiye kubona mbona ifarashi y'umukara, kandi uyicayeho yari afite urugero rw'indatira mu ntoki ze. Numva hagati y'ibyo bizima bine igisa n'ijwi rivuga riti, urugero rumwe rw'ingano rugurwa idenari imwe, n'ingero 3 za sayiri zigurwa idenari imwe, nta mavuta na vino ntugire icyo ubitwara. Umwana w'intama amenye ikimenyetso cya kane, numva ijwi ry'ikizima cya kane kivuga kiti, ngwino. Nuko ngiye kubona mbona ifarashi y'igitare igajutse, kandi uyicayeho yitwa Rupfu, kandi kuzimu aramukurikira. Nuko bahabwa ubutware bwa 1/4 cy'isi, ngo babicishe inkota n'inzara n'urupfu n'ibikoko byo mu isi. Umwana w'Imana amenye ikimenyetso cya gatanu, mbona munsi y'igicaniro imyuka y'abishwe bahowe ijambo ry'Imana n'ubuhamya bahamyaga, batakana ijwi rirenga bati, ayi mwami wera w'ukuri, uzagezeho kudaca amateka no kudahora bari mu isi uhorera amaraso yacu. Umuntu wese muri bahabwa igishura cyera, babwirirwa kumara n'ikindi gihe gito baruhuka, kugeza aho umubare w'imbata bagenzi babo na bene se bagiye kwicwa nkaho uzuzurira. Nuko mbona amena ikimenyetso cya gatandatu, habaho igishyitsi cyinshi, izuba ririrabura nk'ikigunira kiboheshejwe ubwoya, ukwezi kose guhinduka nk'amaraso. Inyenyeri zo mu ijuru zigwa hasi, nk'uko umutini unyeganyejwe n'umuyaga mwinshi uragarika imbuto zawo zidahishije. Ijuru rikurwaho nk'uko bazinga igitabo cy'umuzingo, imisozi yose n'ibirwa byose bikurwa ahantu habyo. Abami bo mu isi n'abatware bakomeye n'abatware b'ingabo, n'abatunzi n'abubasha n'imbata zose n'ab'umudendezo bose, bihisha mu mavumo no mu bitare byo ku misozi, babwira imisozi n'ibitare bati, nimutugweho muduhishe amaso yicaye kuri iriya ntebe n'umujinya w'umwana w'intama, kuko umunsi ukomeye w'umujinya wabo usohoye kandi ntidubasha guhagarara adatsinzwe. Igice cya 7. Abisirayeli bakiranutse bazarokoka. Hanyuma y'ibyo mbona abamarayika 4 bahagaze ku mfuruka enye z'isi bafashe imiyaga 4 yo mu isi, kugira ngo hatagira umuyaga uhuha mu isi cyangwa mu nyanja cyangwa ku giti cyose. Mbona marayika wundi azamuka ava iburasirazuba, afite ikimenyetso cy'Imana ihoraho, arangurura ijwi rirenga abwira abamarayika 4 bahawe kubabaza isi n'inyanja ati, nimubabaze isi cyangwa inyanja cyangwa ibiti tutaramara gushyira ikimenyetso mu ruhanga rw'imbata z'Imana yacu. Numva umubare w'abashyizweho ikimenyetso ngo ni agahumbi n'inzovu enye n'ibihumbi 4. Nibo bashyizweho ikimenyetso mu miryango yose y'Abisirayeli. Abo mu muryango wa Yuda bashyizweho ikimenyetso ni inzovu n'ibihumbi 2. Abo mu muryango wa Rubeni ni inzovu n'ibihumbi 2. Abo mu muryango wa Gadi ni inzovu n'ibihumbi 2. Abo mu muryango wa Asheri ni inzovu n'ibihumbi 2. Abo mu muryango wa Nafutali ni inzovu n'ibihumbi 2. Abo mu muryango wa Manase ni inzovu n'ibihumbi 2. Abo mu muryango wa Simeyoni ni inzovu n'ibihumbi 2. Abo mu muryango wa Lewi ni inzovu n'ibihumbi 2. Abo mu muryango wa Isakari ni inzovu n'ibihumbi 2. Abo mu muryango wa Zebuloni ni inzovu n'ibihumbi 2. Abo mu muryango wa Yosefu ni inzovu n'ibihumbi 2. Abo mu muryango wa Benyamini ni inzovu n'ibihumbi 2. Yohana yerekwa abahowe Yesu bageze mu ijuru. Hanyuma y'ibyo mbona abantu benshi umuntu atabasha kubara,
bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose, bahagaze imbere ya ntebe n'imbere y'umwana w'intama, bambaye ibishura byera kandi bafite amashami y'imikindo mu ntoki zabo, bavuga ijwi rirenga bati, agakiza n'ak'Imana yacu yicaye ku ntebe n'ak'umwana w'intama. Nuko abamarayika bose bari bahagaze bagose ya ntebe na ba bakuru na bya bizima bine, bikubita hasi bubamye imbere y'intebe, baramya Imana bati, Amen. Amahirwe n'icyubahiro n'ubwenge n'ishimwe no guhimbazwa n'ubutware n'imbaraga bibi by'Imana yacu iteka ryose. Amen. Umwe muri ba bakuru arambaza ati, aba bambaye ibishura byera ni bande kandi bavuye? Ndamusubiza nti, Mwami wanjye ni wowe ubizi. Arambwira ati, aba ni abavuye muri urya mubabaro mwinshi, kandi bameshe ibishura byabo babyejesha amaraso y'umwana w'intama. Nicyo gituma baba imbere y'intebe y'Imana, bakayikorera mu rusengero rwayo ku manywa na nijoro, kandi yicaye ku ntebe izababambaho ihema ryayo. Ntibazicwa n'inzara ukundi, kandi ntibazicwa n'inyota ukundi, kandi izuba ntirizabica cyangwa icyokere cyose, kuko umwana w'intama uri hagati y'intebe y'ubwami azabaragira akawuhira amasoko y'amazi y'ubugingo, kandi Imana izahanagura amarira yose ku maso yabo. Igice cya 8. Ikimenyetso cya 7 cy'imenwa. Umwana w'intama amenye ikimenyetso cya 7, mu ijuru habaho ituze nk'igice cy'isaha. Abamarayika 7 bavuza impandandwi. Mbona abamarayika 7 bahora bahagarara imbere y'Imana bahabwa impandandwi. Haza marayika wundi ahagarara ku gicaniro afite icyotero cyacuzwe mu izahabu, ahabwa imibavu myinshi ngo yongere ku mashengesho y'abera bose, ayishyire ku gicaniro cy'izahabu kiri imbere ya ntebe. Umwotsi w'umubavu uva mu kuboko kwa marayika uzamukana imbere y'Imana n'amashengesho y'abera. Nuko marayika ajyana icyo cyotero cyuzuza umuriro wo ku gicaniro akijugunya mu isi. Hakurikira amajwi avuga n'inkuba zihinda n'imirabyo n'igishyitsi. Nuko abamarayika 7 bari bafite impandandwi bitegura kuzivuza. Uwa mbere avuza impanda. Hakurikiraho urubura n'umuriro bivanze n'amaraso bijugunywa mu isi. Nuko 1/3 cy'isi kirashya, 1/3 cy'ibiti nacyo kirashya, kandi ibyatsi bibisi byose birashya. Nuko marayika wa kabiri avuza impanda. Kimeze nk'umusozi munini waka umuriro kijugunywa mu nyanja. 1/3 cy'inyanja gihinduka amaraso. 1/3 cy'ibyaremwe byo mu nyanja bifite ubugingo birapfa, kandi 1/3 cy'inkuge kirarimbuka. Marayika wa gatatu avuza impanda. Inyenyeri nini iva mu ijuru iragwa yaka nk'urumuri, igwa kuri 1/3 cy'inzuzi n'imigezi no ku masoko. Iyo nyenyeri yitwa muravumba. 1/3 cy'amazi gihinduka pusino, abantu benshi bicwa n'ayo mazi kuko yasharirijwe. Marayika wa kane avuza impanda. 1/3 cy'izuba na 1/3 cy'ukwezi na 1/3 cy'inyenyeri bikorwaho, kugira ngo 1/3 cyabyo kijima amanywa atavira kuri 1/3 cyayo. Nijoro nuko ndareba numva ikizu kiguruka kiringanije ijuru kivuga ijwi rirenga kiti, ni ishyano rizabonwa n'abari mu isi kubwo yandi majwi y'impanda z'abamarayika 3 zigiye kuvuzwa. Igice cya 9. Impanda ya 5 ariyo shyano rya mbere. Marayika wa 5 avuza impanda. Mbona inyenyeri iguye mu isi ivuye mu ijuru, ihabwa urufunguzo rwo gufungura urwobo rw'ikuzimu. Ifungura urwobo rw'ikuzimu ruvamo umwotsi ucumba nk'uw'itanura rinini. Izuba n'ikirere byijimishwa n'umwotsi wo muri urwo rwobo. Mu mwotsi havamo inzige zijya mu isi zihabwa ubushobozi bwo gukora ibyo sikoropiyo zo mu isi zibasha gukora. Ariko zitegekwa kutagira icyo zitwara ibyatsi byo mu isi cyangwa ikintu cyose kibisi cyangwa igiti cyose, keretse abantu badafite ikimenyetso cy'Imana mu ruhanga rwabo. Zihabwa kutabica keretse kubabaza amezi 5, kandi kubabaza kwazo gusa no kubabaza kwa sikoropiyo iri y'umuntu. Muri iyo minsi abantu bazashaka urupfu ariko ntibazarubona na hato, bazifuza gupfa ariko urupfu ruzabahunga. Ishusho y'izo nzige yasaga n'iy'amafarashi yiteguriwe intambara. Ku mitwe yazo zari zifite ibisa n'amakamba asa n'izahabu, mu maso hazo hasaga n'ah'abantu, kandi zari zifite ubwoya busa n'umusatsi w'abagore. Amenyo yazo yasaga n'ay'intare. Zari zifite n'ibikingira ibituza bisa n'ibyuma. Guhinda kw'amababa yazo kwari kumeze nko guhinda kw'amagare akururwa n'amafarashi menshi yirukanka ajya mu ntambara. Kandi zari zifite imirizo nk'iya sikoropiyo, zifite n'imbori mu mirizo yazo. Zihabwa kubabaza abantu amezi 5. Zari zifite n'umwami wazo ariwe marayika w'ikuzimu, mu ruheburayo yitwa Badoni, naho mu rugero cyitwa Apoluwoni. Ishyano rya mbere rirashize, dore ayandi mahana abiri ari bukurikireho. Impanda ya 6 cyangwa ishyano rya 2. Marayika wa 6 avuza impanda. Numva ijwi riva ku mahembe ane y'igicaniro cy'izahabu kiri imbere y'Imana, ribwira marayika wa 6 ufite impanda riti, bohora abamarayika 4 baboheye ku ruzi runini Ufurate. Nuko abamarayika 4 bari biteguriye iyo saha n'uwo munsi n'uko kwezi n'uwo mwaka, babohorerwa kugira ngo bice 1/3 cy'abantu. Umubare w'ingabo z'abarwanira ku mafarashi wari uduhumbagiza 200, umubare wabo narawumvise. Kandi nerekwa amafarashi n'abari bayicayeho, bari bambaye ibyuma bikingira ibituza bisa n'umuriro na huwakino n'amazuku. Imitwe y'ayo mafarashi yasaga n'iy'intare, mu kanwa kayo havagamo umuriro n'umwotsi n'amazuku. 1/3 cy'abantu kicwa n'ibyo byago uko ari 3, ari by'umuriro n'umwotsi n'amazuku bivuye mu kanwa kayo mafarashi. Kuko akanwa kayo n'imirizo yari byo byabashishaga kurwana, kuko imirizo yayo isa n'incira, ifite imitwe kandi n'iyaryanisha. Nyamara abantu basigaye batishwe n'ibyo byago ntibarakihana imirimo y'intoki zabo ngo bareke gusenga abadayimoni n'ibishushanyo byacuzwe mu izahabu no mu ifeza, no mu miringa n'ibyaremwe mu mabuye no mu biti bitabasha kureba cyangwa kumva cyangwa kugenda. Habe ngo bihane ubwicanyi bwabo cyangwa uburozi cyangwa ubusambanyi cyangwa ubujura. Igice cya 10. Yohana aconshomera agatabo yavanye mu ntoki za marayika. Mbona marayika wundi ukomeye amanuka ava mu ijuru yambaye igicu.
umukorombya uri ku mutwe we, mu maso he hasa n'izuba, ibirenge bye bisa n'inkingi z'umuriro. Mu ntoki ze yari afite agatabo kabumbutse, nuko ashyira ikirenge cye cy'iburyo ku nyanja n'icy'ibumoso agishyira ku butaka. Arangurura ijwi rirenga nk'uko intare yivuga. Avuze iryo jwi rirenga guhinda kurindwi kw'inkuba kuvuga amajwi yako. Kandi guhinda kurindwi kw'inkuba kumaze kuvuga, nari ngiye kwandika nuko numva ijwi rivugira mu ijuru rimbwira riti, iby'uko guhinda kurindwi kw'inkuba kuvuza ubizigame, bibe ubwiru n'ubyandike. Marayika nabonye ahagaze ku nyanja no ku butaka amanika ukuboko kwe kw'iburyo agutunga mu ijuru. Arahira ihoraho iteka ryose yaremye ijuru n'ibiyirimo, n'isi n'ibiyirimo, n'inyanja n'ibiyirimo ati, ntihazabaho igihe ukunda, ahubwo minsi y'ijwi rya marayika wa karindwi azatangira kuvuza impanda, niho ubwiru bw'Imana buzaba busohoye nk'uko yabwiye imbata zayo ari z'ubuhanuzi. Nuko rya jwi numvise rivugira mu ijuru, nongera kuryumva rimbwira riti, genda wende ka gatabo kabumbutse kari mu ntoki za marayika uhagaze ku nyanja no ku butaka. Nuko nsanga marayika uwo ndamubwira nti, mpa ako gatabo. Aransubiza ati, enda ugaconshomere, karagusharira mu nda ariko mu kanwa kawe karakuryohera nk'ubuki. Nenda ako gatabo ngakura mu ntoki za marayika ndagaconshomera, mu kanwa kanjye kandyohera nk'ubuki, ariko maze kukarya mu nda yanjye harasharirirwa. Arambwira ati, ukwiriye kongera guhanura iby'amoko menshi n'amahanga menshi n'indimi nyinshi n'abami benshi.